Iyi ni video izabafasha kumenya uko mukoresha ibus mu gihe muri hano. Kandi kubera ko abantu benshi bashobora kuba wenda bahura n'inzitizi zitandukanye cyane cyane zijyanye n'imvugo, noneho bigatuma batabasha kumenya cyangwa se gutahura uko bafata ibasi. Rero mukurikirane iyi video. Intambwe ya mbere, ugomba kumenya ko uvuye mu rugo werekeza he, aho ushaka kugenda n'ibyo ugiye gukora. Nanone uva mu nzu muwawe uzi aho ugomba guhagarara ku gituo cy'ibisi. Inzira nyinshi ushobora kwifashisha mu kugira ngo ubashe kumenya aho ugomba aho ushaka kuja. Urashobora gukoresha ikarita ya RTA ariyo basi, urashobora gukoresha telefone yawe, urashobora gukoresha na computer yawe kugira ngo ubashe kumenya gahunda cyangwa se aho ushaka kuja. Hagati aho ugomba kwitwararika ibintu bikurikira. Ugomba kumenya neza gahunda y'ibisi, aho ugomba guhagarara. Nanone kandi cyane cyane ugomba kumenya umwanya ibasi iri buhagerere n'umwanya iri buhagurukire. Maze kumenya ibyo, ugomba guhaguruka ukagenda ukaja guhagarara aho ibasi igomba kugusanga cyangwa se ku gituo cy'ibasi. Ugomba neza guhagarara ku gituo cyangwa se kwicara ku gituo cy'ibasi kugira ngo shoferi naza akubone kugira ngo abashe guhagarara. Ibasi imaze guhagarara, ugomba nanone kumenya yuko ugomba kuba witwaje urudolari n'amasenti 75. Kandi hari uburyo butandukanye bwo kwishyura. Donc urashobora kwishyura ukoresheje ifaranga arizo bita cash. Nanone kandi urashobora kwikoresha ibiceri bita tokens. Ibyo byose ni ibigufasha kugira ngo ubashe kwishyura tike yawe yo kugenda. N'ikarite nanone ushobora gukoresha yabo yitwa pass cyangwa se bus pass. Iyo karite ikora mu gihe cy'ukwezi kumwe. Ni ukuvuga ngo itangira umunsi uyicishijemo bwa mbere. Maze kuyicishamo, urakomeza ukakomeza n'ingendo zawe zitandukanye kuzageza ukwezi kurangiye, ubwo ikaba nayo irarangiye. Waba utanagiye gukoresha basi, ya karite yo tujuru izarangira mu kwezi kumwe. Mu gihe urugendo rwawe rugusaba gukoresha basi zitandukanye, ni ukuvuga ngo kandi wakoresheje amafaranga ariyo cash, ugomba nanone kubwira umushoferi mu gihe ushaka guhindura basi akaguhereza eshanje akoresheje agakarite kabo kugira ngo ubashe gufata ibasi ikurikira. Uranashobora kubwira shoferi mu magambo y'icyongereza avuga gutya ngo: "Hello, I need one transfer please." Maze kwishyura, ugomba kugenda ugashaka intebe ukicara, hanyuma ugatekana kugira ngo utabasha gutambuka aho ugomba guhagarara. Ibasi igeze aho igomba guhagarara, irabitangaza cyangwa se wumva itangazo riciyeho, cyangwa se nanone nimba ushaka guhagarara ugeze aho ubona yuko ugomba kuhagarara, hari umugozi uri hejuru y'intebe uba wicayeho ugomba gukwega, hanyuma ukaba ubwiye shoferi ngo shaka guhagarara hano. Kuri uwo mwanya shoferi arahagarara hanyuma ugasohoka. Nanone habaye nta muntu cyangwa se umugenzi usabye guhagarara, shoferi arakomeza n'urugendo, bisaba ko nanone ukomeza kuba utekanye kandi uri maso kugira ngo utabasha gutambuka aho ushaka guhagarara. Gero ufite urugendo rugufi rukwerekeza mu mujyi hagati hariya, kuvuga ngo ugomba kugenda uhashitse na ahantu bita ngo ni kuri Right Stop Plaza Transit Center. Ugeze hariya mu mujyi hagati, urahagarara, basi irahagarara, ugasohoka ukerekeza hariya mu nzu, aho ushobora nanone kugurira iyindi bus pass cyangwa se ibindi biceri bigufasha nka tike yo gukomeza urugendo rwawe cyangwa se gahunda zawe. Aho mu nzu indani hari ahantu habiri ushobora kugurira itike. Ahambere ni aho kwidirisha, aho ushobora mbese kureba uwo muntu akagufasha kugira ngo ubashe kugura tike cyangwa se ukifashisha iyo mashine mu gihe nanone ushobora kuba uzi uko ushobora kuyikoresha. Nanone kandi urashobora kwifashisha amagambo y'icyongereza akurikira, mbese ukavuga nyine ukavuga ngo: "Hello, I would like to purchase a monthly pass, please." Hari ahantu henshi ushobora kwifashisha mu kugurira ayo matike ukuye hariya gusa nababwiye. Ushobora no kuja no ku mutandao wabo cyangwa se kuri website yabo ariyo www.i-ridertier.org. Ukiraho nanone urashobora no kwifashisha ikarita yabo ishobora kukubwira inzira zose ushaka kugenda cyangwa se umuhanda wose ushaka kugenda, mbese naho ugomba guhagarara. Ugomba kumenya kuko programme zose ziri kuri ijya
karata yabo ari zimwe kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu. Nanone kandi bikaba bitandukanye no ku wa gatandatu no ku cumweru ndetse no mu minsi mikuru. Mu gihe uba urangije gahunda zawe cyangwa se urugendo rwawe, ugomba kwitegura gufata ibarabara rigusubiza mu rugo. Hariya mu mujyi hagati hari ahantu habiri hatandukanye ugomba guhagarara. Reka mpababwire mu Gifaransa, ni ukuvuga ngo ahantu ha mbere ni sud west, ahandi hakabiri ni nord est. Sud west, nord est, aho niho hantu ugomba guhagarara kugira ngo ubashe gufata ibasi. Iyo karita nanone irakubwira mbese umuhanda urimo, aho ushaka kwerekeza n'ahantu hose ugomba guhagarara. Kuri iyo karita nanone kandi hagomba kuba hari ikintu kimeze nk'umuhanda cyangwa se ibarabara rikwereka ahantu ushobora guhagarara mu gihe ushaka kuva muri bisi imwe ushaka gufata iyindi, muri make igihe ushaka guhindura ibasi. Aho muri ville cyangwa se mu mujyi hari icyuma cyangwa se ikiyo kimeze nka televiziyo gishobora kuguhereza cyangwa se kikwereka gahunda zose z'ibasi, amasaha zishyikiraho n'amasaha zihagurukiraho. Ugomba nacyo kukitwara ukakirebaho. Tukiri kuri icyo kiyo cyangwa se izo televiziyo mureberaho hariya mu mujyi, haba hari ahantu handitse ngo A na B, ni ukuvuga ngo ugomba guhagarara kuko niho ibasi igomba kuza igahagarara wamaze kumenya ibasi uri bufate bikurikiranye n'inamba zayo. Ibasi imaze gushika ugomba kugenda ugatonda ku murongo nta byo kubyigana, hanyuma ukinjira muri basi. Mu gihe nanone utazi uko ushobora kwishyura itike yawe, ugomba kubwira umushoferi akabigufashamo. Nibyingirakamaro mu gihe urimo ukoresha iriya karite ikora mu gihe cy'ukwezi, kuko ugomba kumenya igihe watangira kuyikoresha n'igihe izarangiriza kugira ngo utabasha kwihenda ukabasha kuyijyana uzi ko ariyo ukoresha kandi yararangiye. Maze kwishyura ukwiye gushaka intebe ukicara, hanyuma nanone ukareba abantu batishoboye cyangwa se abasaza, ibimuga n'abandi kugira ngo babashe kwicara ku ntebe z'imbere. Mu gihe uba wahicaye ugomba guhaguruka kugira ngo ushake indi ntebe cyangwa byanakunda ugahagarara mu gihe wewe uba ubishoboye kugira ngo abo bantu badashoboye bicare. Hagati aho ugomba gukomeza kwitwararika amatangazo arimo atambuka kugira ngo ubashe kumva aho ugomba guhagararira. Nanone kandi uhageze urashobora gukwega umugozi uri hejuru y'intebe wicayeho kugira ngo shoferi ahagarare hanyuma usohoke n'ibyawe cyangwa se n'imizigo yawe. Kuko nabivuze, umaze gusohokana n'imizigo yawe, ubwo rero haba hageze yuko werekeza mu rugo iwawe. Mwakoze kudukurikirana, iri jwi mwumva ni irya Rumenge. Mukeneye ibindi bisobanuro cyangwa se izindi nigisho zirenzeho, murashobora guhamagara inamba zikurikira: 9374548444. Muhamagaye izi namba murashobora guhabwa inyigisho zitandukanye kandi nyinshi zirushaho. Ikindi nanone ku bantu batwara amagari ariyo twita amakinga, umenye kuko ushobora nanone kurijana muri no basi, gusa ugomba kuvugana na shoferi kugira ngo akwereke aho urijana. N'abantu bakoresha amagare y'ibimuga nanone nabo barayinjirana kuko bisanzwe, gusa mugomba kuvugisha umushoferi kugira ngo abashe kubereka uko mubasha kubikoresha. Murakoze cyane, nizere ko ino video izabagirira akamaro kandi muzakomeze muyitegere ndetse munayirebe. Murakoze.